Mwahekaza na none kuri Bansed Life TV. Wino wa mwanya mwiza mumenyereye tubageza ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uwe mpuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuri mudushyigikira. Ibi bintu uko ari bibiri niba utabyiyumvamo. Ubwawe ni wowe uzasenya umubano. Ubwawe ni wowe uzabishya umubano. Ubwawe ni wowe uzatuma umubano urimo. Yaba ari mu rukundo cyangwa se mu kuwo mwashakanye, ni wowe uzawusenya. Ibintu bibiri, mugabo mugore, ugomba kwiyumvamo. Kimwe ni icy'umugabo, ikindi ni icy'umugore. Wewe mugabo iki kintu niba utacyiyumvamo. Mu gihe gitoya, umubano uzawubishya. Iki kintu cya kabiri ni wowe mugore utacyiyumvamo. Uyu mubano ni wowe uzawubishya kandi ni wowe uzawurangiza. Iyo nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza. Ikintu cya mbere, niba uri umugabo ukaba utiyumvamo ko uyu mukobwa, niba uri umusore ukaba utiyumvamo yuko uyu mukobwa, uyu mugore uzamukunda kugeza mu buzima bwawe bwose bitakurimo, n'ubundi uzakora ikintu kizabirangiza. Mubyibuke neza. Ne muri Bibiliya abasomyi ba Bibiliya munyomozi, Bibiliya ivuga ngo bagabo mukunde abagore banyu. Buriya Imana yahaye abagabo imbaraga, nimwe mugomba gukunda. Abagore bagomba kugira gute? Kuganduka. Icyo kintu kuganduka no kubaha. Niba rero utiyumvamo ngo uyu mukobwa, uyu mugore nzamukunda ubuzima bwanjye bwose, kandi kumukunda ubuzima bwanjye bwose bivuze kumuha ikintu cyose yifuza. Ni ukuvuga ngo abagabo ni abantu bagomba gutanga, ni abantu bagomba guhaza, bagomba guhaza mu bifatika, mu byiyumviro. Ibintu iyo bitakurimo utari buzahaze umugore, umuhaze mu bifatika, mu bijyanye n'umutekano, umuhaze ibintu byose byatuma umugore yiyumvamo ko ari umugore ufite umugabo, cyangwa ari umugore ufite umukunzi, cyangwa ari umukobwa ufite umukunzi. Menya ngo uzakora ikintu kizangiza ibingiyi wowe. Bagabo rero muha agaciro ibi bintu kugira ngo wiyumvemo ko uri umugabo koko kandi ukore nk'abagabo. Nuko iki kintu kiba kikurimo. Niba wumva umugore muri kumwe, umukobwa muri kumwe, musore mugabo nkurikiye, ibi bintu utabyiyumvamo, nakubwira ngo hagarika uwo mubano. Kuko n'ubundi uzakora ibintu bizaho ibihe bibishye uriya mukobwa cyangwa uriya mugore muri kumwe. Wowe ubwawe uzangiza umubano, uzamuha ibihe bigoye, uzamuzamura amarangamutima mabi, umubano uzarangira kubera yuko udafite imbaraga muri wowe zo kuba wawubaka. Ikintu cyubaka umubano rero ni urukundo rw'umugabo. Niba umugabo wowe umurikiye, wowe musore muri wowe udafite urukundo, ukunda uyu mukobwa, ukunda uyu mugore koko bikurimo, uvuga uti nzamukunda ubuzima bwanjye bwose kandi ubifiringe, ubyiyumvemo, ntabwo uwo mugore muzagira ahantu na hamwe. Hari n'abagabo cyangwa abasore bajya gushaka umugore batamukunda, badafite na gahunda yo kumukunda. Ni nayo mpamvu muzabona nyine ingo zisenyuka. Mbese mushatse kuvuga yuko urugo rusenyurwa n'iki? Rusenyurwa n'igihe umugabo adakunda umugore. Igihe umugabo adakunda umugore kibigaragaza, ntabwo amuha ibyo amugomba, ntabwo inshingano z'urugo cyangwa z'urukundo azubahiriza. Aterera iyo ngiyo umukobwa cyangwa umugore uri mu buzima bwe, umugore akimenya. Rero umugore iyo yimenye akiga kwimenya, bivuze ngo we mugabo nta ruhare uzagira mu buzima bwe nyine. Nicyo bishatse kuvuga. Rero nutuma umukobwa uri mu buzima bwawe cyangwa umugore uri mu buzima bwawe yimenya, menya ngo uyu mubano uzawurangiza ubwawe, kubera ko nta byiyumviro byiza zakugiraho. Kandi umugore gukunda umugabo, umugore gukunda umusore, umukobwa gukunda umugabo, umukobwa gukunda umusore, ni ibyiyumviro wowe uzamuha. Uko utuma yiyumva niko kuzatuma umugore akwiyomekaho akaramata. Rero nutamuha ibyiyumviro byiza kuko nta rukundo umufitiye, ntabwo urugo cyangwa se umubano uzaramba. Bagabo nshuti mbakundwa, abasore nshuti bakundwa, niba utiyumvamo imbaraga za kigabo, imbaraga za kigabo ni ukuvuga ngo ndakunda uyu mukobwa, ndakunda uyu mugore ubuzima bwanjye bwose, kandi kumukunda ubuzima bwawe bwose icyo bivuga ni ukumuhaza, ni ukumuhereza ibyo akwiye, ibyo agomba, ukubahiriza inshingano,
mugabo udatanga burya utagire ipfumba turi kiganza ngo agire cyare kurira umugore cyangwa umukobwa uri mu buzima bwe n'urukundo ntago abafite naga bagabo barangwa n'urukundo rw'amaranga mutima ahubwo imbaraga ugira zo gukorera uwo mugore ngo anezerwe umuhaze umwambike umugaburire umukesha abasa neza kumugore yumbe nk'umugore nyine ibyo bintu rero iyo bidahari urukundo rwari rugerwa ku mashyi nayo mpamvu nyine giye kigera nyine bikarangira iyo nshuti mukundwa wankurikiye ibintu biha gaciro kintu cyakabiri ku mugore noneho we mukobwa we mugore niba utiyumvamo imbaraga za kigore nyine kwiyumvamo imbaraga za kigore ni ukuvuga ngo uyu mugabo ndamwizera uyu mugabo ndamwubaha ubuzima bwanjye bwose nzamwubaha ndamwizera ubuzima bwanjye bwose umugore kuvuga ngo akunda umugabo koga kuvuga ngo akunda umugabo nuko amwizera akizera mu mbaraga ze nuko amwubaha ibintu bibiri umugore atabifite atubaha uyu mugabo atamwizera urukundo rumukunda ruba rurangiye kandi amaranga mutima yewe nago abanahari umugore ukunda umugabo runaka umusko ukunda umusore runaka cyangwa umugabo runaka ikibigaragaza aramwubaha kandi akamwizera uzabicunga abagore batizera abagabo babo urugo se nirurangira iyo umugore atizera umugabo atubaha umugabo urugo rurarangira iyo umukobwa cyangwa umugore atizera umusore cyangwa umugabo uri mu buzima bwe urukundo cyangwa umubano birashira kubera iki abayishe amaranga mutima y'umugabo umugabo kugira ngo yumve ko akunzwe nuko yubahwa kandi akizerwa rero nshuti mukundwa wankurikiye nimba ibi bintu utazabishobora n'ubundi bizarangiza umubano rero gukundana bivuze ngo murakundana icyo bishatse kuvuga ngo mwabashije mwize kwizerana ijana ku ijana murizerana nyine murakundana nyine mugabo akunda umugore urukundo butavanze n'urukundo ruri mu maranga mutima ye akavuga ati uyu mugore ndamwizirikaho ijana ku ijana ko mwizirikaho ni ukumukora ikintu cyose cyatuma umugore agubwa neza kuba yariye yahaze yari ibintu byiza yambaye neza arasa neza rwose nawe mu muhanda akavuga ati mfite umugabo ndi iruhande icyo kintu kizamura amaranga mutima y'umugore uko utuma yiyumva bituma kwizirikaho akaramata ariko we nta byiyumvira umuha kandi hirya y'ibyo bintu umukorera amagambo umuha ibihe byiza umuha umwanya umuha akiyumvamo ko rwose akunzwe ari umugabo umukunda ibyo bintu bituma umugore akwizirikaho nawe mugore igihe cyose mu bintu byose uzakora mu maranga mutima ufite iyo hatarimo kubaha uwo mugabo hatarimo kubaha uwo musore hatarimo kwizera uwo musore hatarimo kwizera uwo mugabo ngo umuboneshe yuko ari umunyembaraga kandi ashoboye Imana yamuhaye imbaraga ukabimwubahira kandi ukabimukundira nyine maranga mutima akabizamukira nago uyu mubano uzaramba rero nshuti mukundwa kwindabiruta kwivuza ese hari iki kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze yakiye muri comments niba umushya kwica no kura like kwa subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibi byigisho inshuti n'abavandimwe igice cyo kwana namwe bakumwe na The Hotel w'impuhwe nawe ubutaha muri video ikurikira bye bye.